Yes, ni menya vuba TV twarabiyemeje twarabihaye kandi koko nago tuzigera tubatenguha. Uyu munsi tujye muri ka kanya kahariwe ubusobanuro bw'amazina aho tujye kurebera hamwe izina Egide. Egide ni izina rihabwa umwana w'umuhungu ifite inkomoko mu Kidage aho risobanura umuntu ukomoka umuryango ukomeye. Iri zina ari naho risobanura uwahoze mu muryango ukomeye. Egide ni umuntu ukundwa cyane, umuhanga uzi kwisanisha n'ubuzima bwose agezemo, azi kuganira no kunganira abandi, akaba azi kuvuga neza atondekanya amagambo agashyiramo ubuhanga kandi agakunda kwemeza abantu. Biroroshye cyane ikintu cyose Egide yaba ari kuvuga wahita ubasha kucyumva. Egide ni umuntu ukora ibimureba utazi kwibonekeza, umwanya we awumara ashaka icyamuteza imbere kikafasha n'abandi, abashaka ko ibintu byose byihuta bikava mu nzira, ntagazi gutegereza kandi kindi ntajya agira umujinya umurandura nzuzi. Ni umuntu wita ku muryango akawubaha kandi akawuba hafi mu rukundo, iyo ahisemo ntajya ahuzagurika, abazi ko agomba gukunda kandi ibyo yiyemeje akagerageza uko ashoboye kose akabikora. Nimenya vuba TV twarabiyemeje twarabihaye kandi koko ntabwo tuzigera tubatenguha n'umunsi n'umwe n'umwe. Uramutse ufite irindi zina ushaka yuko tugusobanurira watwandikira muri comment ubundi tukazari kugezaho ubutaha. Muhorana nande na Bukari. Ciao ciao. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time.